bakunzi ba dayikingi domukamu tivi ndashaka gutangira kwigisha si z'inyigisho zirebana na porofetike minisitiri cyangwa se minisiteri y'ubuhanuzi bimwe mu bintu abantu bagomba kumenya kuri minisiteri y'ubuhanuzi nimba hari minisitiri nziza ni minisiteri y'ubuhanuzi kubera ko muri ofisi eshatu zose zitanga impano impano yo guhanura tuyisangamo mu mpano zitangwa n'imana data habamo impano y'ubuhanuzi mu mihamagari itanu yese uyahamagaye habamo umuhamagaro w'ubuhanuzi no mu mpano icyenda z'umwuka wera habamo impano yo guhanura bivuze ngo ni mpano iri pawafu ijuru ryose rikeneye ko impano yo guhanura ikora hano ku isi unarebye buri jenerasheni yose ibaho kugira ngo habeho move y'umwuka wera nuko porofetike minisitiri iba iri gukora akazi kuri sitandadi yo hejuru ndahamya neza ko n'injya gusoza zino sire zizigisha ku birebana no guhanura abantu benshi bafite impano y'ubuhanuzi muri bo izaba yaracyaye ikoresha imbaraga kandi n'abahanura wenda badakoresha inyota itariyo cyangwa se akaba ikora ariko idakora mu buryo butari jenowe ndatekereza ko muzaba byinshi ku birebana n'ino mpano kubera ko hari kosa idini tugira twibeshya ko umuntu uhanura ukuri ari we muhanuzi w'ukuri kuba umuntu yakubwira ngo wariye umuceri cyangwa se wariye iki ugahita ukomfaminga ngo uyu muhanuzi ni ukuri ntabwo tujaginga mesaje tuzajaginga sipiriti tuzareba uburyo ki umuntu ajaginga porofesi ese ubuhanuzi ubu jaginga gute umenya gute ko ubuhanuzi koko ari bwiza ibyo ngibyo tuzagenda tubyiga mu buryo bugiye butandukanye ndahamye neza ko niba hari umuntu ufite umuhamagara w'ubuhanuzi muri we izi nyigisho zizagufasha uzamenya neza ko iyo mpano yawe iri sawa kubera ko akenshi iyo uretse ikintu kiri cyo nta wakwemeza ngo wahanuye amafuti ariko ushobora kwerekwa ibiri byo batirongo sipiriti ari umwuka utari wo wabikweretse ibyo byose tuzabireba mu biganiro byacu bigiye bitandukanye ndasoma sikiripi icumi ya batisaronike ba mbere gatanu ndahera ku murongo wa cumi n'icyenda ntimukazimye umwuka w'imana ni gutyo babe bitangiye ivuga ni ukuvuga ngo hari abantu benshi banigisha teaching zisa nkaho ari izo kuzimya umwuka wera bafite ikibazo ngo kuvuga ku ndimi wapi guhanura wapi ibyo ni ukuzimya umwuka wera bayi biravuze ngo ntimukazimye umwuka w'imana Imana ikeneye ko mu ikanisa ryacu aba umwuka wera akora akazi tafadari waba uri umwarimu waba uri umuvuduko waba urinde nta muntu ufite uburenganzira bwo kubuza umwuka wera gukora muri bada icya kabiri kandi ntimugahinyure ibihanurwa ntimugahine ibihanurwa ni porofesi ntimukanke ko abantu bahanura cyangwa se ntimukarejegitinge minisiteri yo guhanura Imana ikeneye ko abantu bahanura kandi ntidukabiheinyure ni ukuvuga ngo umuntu akubwiye ngo agiye guhanura mu mwanya aca aca porofesayi mu umwanya ahanure nta kibazo ariko hepfo gato ya biravuga ngo ahubwo mugerageze byose nubwo Imana ikeneye ko baduhanurira nubwo imana ikeneye ko duhanura ariko kandi uhanuriwe nawe ahabwa uburenganzira bwo kujajinga ubuhanuzi. tafadari usikwe kwaka knisi owene burayindi ube mw'ikani isa uri nk'impumyi ibyo baguhanuriye byose ukabyakira amen umuvuga utumvuga kenayi porofesa ese nabahanurira yego ibyo baguhanuriye byose ukabitahana babe biravuga ngo ahubwo mugerageze byose tuziga uburyo ki umuntu agerageza nimba ubuhanuzi koko ari ubw'ukuri ibyo ngibyo ni byo bintu nshaka kuzigisha cyane muri porofetike minisitiri hanyuma ngo mugundire ibyiza ubuhanuzi bwose wumva butakubatse ubuhanuzi bwose wumva nta kintu na kimwe bugufasha ujye ubu rejekitinga mu izina rya yesu kirisito biravuze ngo mubigerageze byose ngo mugundire ibyiza umuntu ntago uhanurira ikintu ukumva si cyiza ku buzima bwawe uzamubwire yicarane ubuhanuzi bwe umwihorere biravuze ngo mugerageze byose ngo mugundire ibyiza ubuhanuzi bwiza gusa bukubaka nibwo ukwiriye kwemera negeza kumva umuntu umwe ari kubwira undi ngo oke ari kumuhanurira amubwira ngo ngo ni nkaho nabonye ko baba bagiye guca ukuguru ni nk'akuguru kwawe kugiye kugira ikibazo hiyo ni Shetani ukemeye uwo muntu kabisa niba ushatse Yesu yabwiye petero ngo mve inyuma mvinyumasatani mbe biravuze ngo mugerageze byose mugundire ibyiza ubuhanuzi bwose buza buri negatifu ku buzima bwawe ntukabwakire ntukabwemere ntakagira umuntu uguhanurira ngo ushobora kuba ugiye gupfa agumane ubuhanuzi bwe ntakagira umuhanuzi uguhanurira ngo bimeze gutya na gutya barakuziritse ntukizirikutse sinzi ba ibintu biba muri biba muri congo ntutazane n’amafaranga ngo tujye kubikurayo ntabwo bigikunze biravuze ngo mugundire ibyiza ubuhanuzi bwose buri negatifu butakubaka ujye ubu regegitinga mu izina rya isokresiyoni asariti impanuki nako twakira ubuhanozi buza ari bwiza nagiyangombwa ko utwo tuntu dutoya gusa nekisitayimu nzinjira neza muri porofetike minisitiri murakoze cyane